Njye ngenda nijoro, atazahura n'igisambo kikata kinkata umutwe. Shwi, uramenye nibera kuri kaburimbo. Ubwo nabaga ku gasoko. Umuniga turinjiye, twicaye muri salo, nshyizemo filime, turarebye. Nari natetse inyama n'ifiriti, turariye. Ndamubwira ati: "Rero ngenda ndananiwe, nigiriye kuryama." Kandi ngewe icyo gihe nabaga muri gato, ndi umukobwa, uri kumva? Iyo atari gushaka kuryama mu cyumba, yari kumbwira ati: "Jessica, nzanira ishuka niryamire mu ntebe, mfite intebe nziza z'amadiva." Yaraje mu cyumba araryama. Icyumba cyari kirimo toilette mu nzu, urumva? Tukigera ku buriri, urabona iyo umukobwa ari gukuramo imyenda, agiye kwambara imyenda yo kurarana imbere y'umuhungu, noneho wasinze, ntabwo yabura kuba umusazi. Ubwo tuba turiye akantu kamwe, urabizi pe, sinkubeshye, sinkwise imbobo, urageragezamo gake. Turaryama, tumaze kuryama ndasinziriye. Ingegera, numbaza igihe yaviriye mu buriri ngo ibyuke. Sa funguye umuryango uri ku cyumba ngo yinjire muri toilette, arinyeyo kanya amahurunguru. Yaragiye saa nkanguye ngo: "Nyereke ubwiherero buri hehe," ngo mbumwereke. Uri kumva, mu nzu mba mfitemo amafaranga, mfite amatelefone ahenze, mfite ibiki byose, urufunguzo mba narutsimbye, uri kumva? Nimba yarageze ku rugi akabona nta rufunguzo rurimo, asubira mu nzu. Ntiyaza kumbaza ngo: "Ese ubundi wambabaye iyo unnya mu base, ko muri kiriya cyumba cy'ibyombo ko hari harimo amabase, iyo umanura ibase basi ukayinnyamo, ko nari kugenda nkafata amazi nkasuka mu base, nkajya kumena muri toilette?" Ingegera ikurura itorosho man, itorosho iri ngiri bakoropesha mu nzu, ashyiraho. Umva Yesu umwami we, ipunda kuvumye keri, uri kunkumbuza amabyi yawe nkumva ngiye gupfa. Mwandike munnyi mu nzira manga muri comment.